nari mfite akazi, hari umukire nari ndimo gukorera ari kumpemba 55,000 ku kwezi, nari ndimo kugaburira imbwa yiwe nkanayijyana muri siporo, ariko imbwa yaje gupfa. Urumva nyine to imbwa ye yaje gupfa nyine, njyewe ubu ngubu nta kazi mfite nyine, ndimo kubasha kugerageza gushakisha nyine, ariko ntago biri kwemera, ntago biri gucamo neza. Yesi, reka nongere mbasuhuze, nizere ko mumeze neza mwese mudukurikirana umunsi ku munsi. Reka nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Bagiye gushaka amaramuko, Imana ibafashe muze kuyabona. Nitwa Jazo Christian, Ninyurwa Family TV Show, niho turi uyu munsi. Twakoze urugendo rutoroshye tujya gusura umwe mu banyeshuri barangije kaminuza y'u Rwanda, kugira ngo tubashe kumenya neza ese nyuma yo kurangiza amashuri ibintu bimeze bite. Yitwa Mwizerwa Philippe, niyo turi kumwe. Reka tumuhe ikaze muri kino kiganiro muri rusange. Murakoze cyane. Nkuko mubivuze, amazina yanjye nitwa Mwizerwa Philippe, nkaba nigaga cyangwa se nkaba ndangije muri kaminuza y'u Rwanda, ishami rya Nyarugenge, mu cyahoze cyitwa KIST. Hanyuma Philippe, ariko ndabona unameze neza, wenda uraza kugerageza kuduha ishusho y'ubuzima ubayemo muri iyi minsi nyuma yaho urangije amashuri. Ubundi Mwizerwa Philippe ni muntu ki, yize iki, yize imyaka ingahe, mbere yuko twinjira neza mu buzima ubayemo nyuma yo kurangiza amashuri yisumbuye kaminuza? Kumera neza nta kundi nuko abanyeshuri nyine tuba turi abasirimu. Umuntu wabaye mu ishuri hari ukuntu aba ameze, hari uburyo ki umurebye physical appearance iwe, hari uko umuntu umubona. Naho kumera neza byo ni gake gake nyine by'ino minsi. Urumva kubona akazi nyuma yo kuva ku ishuri, hari ibyo tuba twaritaga ko byoroshye ariko mu by'ukuri bitoroshye. Uyu munsi wa none nkanjye wamaze kugera mu buzima bwo hanze butari mu buzima bw'ishuri, uyu munsi ndabyumva, ndimo na nibyo ndi gucamo, ndi guhasoringa mbese muri make. Hanyuma icyo nashaka kukubaza, nuvuga ngo Mwizerwa Philippe ni muntu ki, mbere yuko twinjira neza mu buzima bayemo nyine, umuntu abashe kubona ishusho yawe, mbere yuko twinjira neza mu buzima bayemo muri aka kanya, ubundi ni muntu ki turi kumwe muri aka kanya? Mwizerwa Philippe ni umusore, ndi umusore imyaka 25, ndangije kwiga muri UR, mfite degree yanjye, ni ukuvuga ngo nize water engineering. Ndi umwana wa mbere mu rugo. Ndumva ari ibyo. Yes, birumvikana, uri umwana wa mbere mu rugo, ni wowe. Abana ba mbere mu rugo bajya bavuga ngo ni wowe umuryango ubushingiyeho kenshi na kenshi. Hanyuma Philippe, twagusanze mu rugo, ngira ngo turi no ku muryango y'iwawe rwose, abantu bari kuyibona. Twinjiye no mu nzu se, turaza kubikora. Tugusanze mu rugo, kaminuza KIST wayize imyaka ingahe? Nayize imyaka itatu. Imyaka itatu, hanyuma wiga ibintu bya water engineering. Kugeza ubu ubona hanze sasa itandukaniro ryo kuba uri mu ishuri no kuba uri hanze, duhereza ishusho neza mbere yuko twinjira noneho mu byo uri gukora muri iyi minsi. Ndumva nanasubirayo, nkaba nongera kwiga, kuko hariya umuntu abasha guhabwa akabruse. N'ubuzima ari hostel, umuntu abasha kwiga ariyo, nta hantu uhurira n'ibintu byaho. Donc buruse iraza ukabasha kuryaho, niki ariko mu buzima bwo hanze hano ubungubu
Randy Road. Ewa, nta kintu mwavugana mbese utaramwishyura no kujya guhasoringa kugira ngo ubashe kubona amafaranga ukomeze gusurvivinga mu buzima urimo bundi utarubwe ishuri. Nkanje yana ntago biri gucamo neza. Nkubwije ukuri rwose ntago byoroshye. Sindabona akazi kajyanye n'ibyo nize nyine. Gusa nyine hari aho narindi kugerageza gutera ibiraka ariko hashize iminsi byarahagaze. Nari mfite akazi hari umukire nari ndimo gukorera ari kumpemba 55,000 ku kwezi. Nari ndimo kugaburira imbwa yiwe nkanayijyana muri siporo ariko imbwa yaje gupfa. Urumva nyine tu imbwa ye yaje gupfa nyine njyewe ubu ngubu nta kazi mfite nyine ndimo kubasha kugerageza gushakisha nyine ariko ntago biri kwemera ntago biri gucamo neza. Ihangane wenda ibintu by'amarira birumvikana ntago byoroshye nakazi kadasa neza niko nabyita ariko nanone reka tube tudevieho gatoya turaza kubigarukaho ariko se tubanze tumenye ese kuba ufite akazi kameze gutyo ubona byaratewe wenda nuko wize ibintu bidafatika byatewe nuko akazi kabuze ku ruhande rwawe niki cyakugoye cyatumye ubura akazi k'ibyo wize ahubwo ukabona akazi nkako ngako. Ntagaruko ibyo nize nyine bidashoboka ahubwo nuko navuga se kari Imana itarakingura imiryango nagerageje kugenda ahantu hose hashoboka na kugira mbashe kubona akazi ntago birakunda navuga ko bitarakunda hari wenda ni Imana itarubura dosiye yanjye uko biri kose kuko kubaho nyine udafite akazi ntago byoroshye nawe urabyumva inzu irishyurwa n'ubu ngubu ejo bundi meruka kwakira message ya Randy Road ari kunyishyuza ntago rero n'ubu turi kumwe gutya wajya kubona ukabona araje ateye ingufuri nikateye we nyaguruka ubumva niriwe mu rugo gusa gutya kugira ngo wenda ntanaza byibuze mubwira ati nyamuneka kuko ndamutse ngiye gatoya ndakubwiza ukuri nasanga yafunze nkarara hanze kandi hano muri Kigali nta muntu wundi nzi n'umwe uretse nk'uwo mu boss nakoreraga nabwo ni umuntu nabwo yari yampuje nawe uwo muntu rero ntawe uhari ari mu ntara yagiye mu kazi nawe so mama nawe ararwaye ntago nabasha kumuhamagara ngo agire ngo mbonere amafaranga yo kurya nuko bimeze nyine. Ejo bundi meruka kujya gutega ku ndege hano kuri 40 ariko ntago byakunze tu nasanze nyine hari abantu benshi baba bakeneye akazi ikiyede ngo bajye gukora yana byarangiye mvuyeyo nta kazi mbonye umunsi wa kabiri njyayo nirirwayo haza umuntu arambwira ati se bimeze bite mbasha kumuganiriza story yose ukuntu bimeze ko yarambwira ati se ko ndi kubona wowe uri umusirimu kandi ukaba uri aha ngaha bimeze bite ndabimusobanurira byose so arambwira ati nta kundi nabigenza nanjye urabona ko turi ahantu hamwe tutegereje ko twese baduha akazi gusa njyewe ejo byari byaciyemo mbona akazi amabibiri nabashe kuza kubikoresha ariko namwe uko mubizi se nimba umuceri uri kugura amafaranga 180,000 urumva inosi iragura ngaho wenda ngiye tuvuge ko nagura ikirunka kiryaho iminsi ibiri nyuma y'180,000 none se ibishyimbo nta nubwo rushe ebyiri bakizitanga uragenda ugiye kugura amakara umuntu yacuruza ayo guhereza arimo aritotomba igikombe cy'icyayi murabizi katasi kari kugura amafaranga 400 nimba ari icyayi cy'amata mukaroni desa
capati ni desa irindazi ni desa naryo ridafite aka icyo rikumariye bino umuntu yapfaga kugenda akabasha kwaka amandazi akaka wenda abiri y'ijana ijana ibishyimbo by'ijana haba hari n'umwumbati bakagushyiriraho ariko ntago ubu ngubu bigifite icyo bimaze ayo mafaranga ntago agifite icyo amaze ntago mbese ntago byoroshye ubu ngubu gusa ariko Imana gake gake nkeka ko biraza kugeraho ikabikora kindi abakire batwiteho rwose cyane ni ibigo bya leta bihari cyane abikorera batwiteho bagerageze baduha akazi kuko ntago bimeze neza kandi tubaho kubera akazi ya birumvikana hanyuma ntago byoroshye mbere ko twinjira neza muri ako kazi watangiye utubwira mu by'ukuri ndacyakubaza ni ikihe kintu cyakugoye ukirangiza amashuri ukabona ko kikuvunye cyane no kukiyadabutaweka kugora kugira ngo ubashe kuba wasurvivinga hanze y'ishuri muri rusange afite ikintu cyangoye nkirangiza kwiga nkisohoka ikintu cyangoye nuko nisanze mu buzima ngiye kwinjiramo donc naragiye mbura inzira bura ahantu nca na hamwe pe so uzi kuba wakifuza kugaruka mu ishuri ku ishuri ngo wicare ku ntebe y'ishuri wige ujye urobongera urare uri kwiga ugati mu gitondo ni kati kandi ufite amapaje utararangiza gusoma ageze kuri arindwi cumi kandi yose ugomba kuyasoma bikajya mu mutwe mwe mu gitondo ni egzami ni ikibazo ya birumvikana ntabwo byoroshye hanyuma tugaruke ku kazi kawe wahoze utubwira byagenze bite kugira ngo winjire muri kariya kazi ese ni akahe ongera kadusubiriremo ndiye ngo bivuze ugitangira kameze gute bimeze bite uri kubona kameze ya ndimo ndaseka wenda ariko numvise ari ibintu bibabaje nawe mu kanya gato yawariza ariko gerageza duhereza ishusho yako ndetse unatubwire uko uri kubyitwaramo kugira ngo ubashe kuba wabaho muri ako kazi mfite akazi narakabonye nibyo koko nyimara kuva ku ishuri naragiye njya mu rugo ngerayo nsanga mama ari wenyine mu rugo hari akana ka mukuru we ni gato niko kamuri iruhande kabasha kujya kuvoma munsi y'urugo ahantu gutya mu bandi ni nk'iminota nk'icumi uvuye mu rugo kakazana amazi ubundi nabo urumva ubutaka bw'ino minsi by'imyaka nyine haza udusimba ikaturya nta kintu gihari kinini mu rugo mbasha kwegera umuntu wari uri mu isantere y'iwacu ndeba ukuntu najya nogosha ariko nabyo ntabizi neza abakiriya rero ntago bankundaga bigatuma ntaha wenda mfite amafaranga 300 akana kamwe naba nogoshe kampaye ijana ijana nkaba nogoshe nka batatu umunsi wose ataha inzara yose mu rugo se wenda nta kintu cyabonetse gasanga rero nabo nimba ari ibijumba bihari bigeze kuri bitandatu gasanga ndi kubirwanira na mama na kakana nigo guhita mfata umwanzuro nza hano i Kigali hari umuntu narinje kureba umundi donc ni nk'umugabo umukire tuziranye gutyo nawe ariko bitari cyane da tugira ngo ni umukire uyu nguyu ufite ama etage hano mu mujyi nawe ni umugabo nyine ukorera ibigo runaka arambwira ati hari umuntu tuziranye nawe yancumbikiye iminsi ibiri arambwira ati hari umuntu tuziranye ko biri kose discipline yawe ndayizi nta kibazo reka nguhoze nawe ugende aguha akazi iwe mu rugo ngerayo
nsanga koko akazi karahari. Umukire arambwira ati njyewe rero akazi nkufitiye uzajya wita ku mbwa yanjye. Imbwa nzajya nguha amafaranga uyimenyere ibiryo byayo, ariko akondisiyo y'uko utagomba kubiryaho. Uzajya ugura inyama uziteke, ntushyiremo umunyu, kuko imbwa yo ziriye ibiryo birimo umunyu bizigwa nabi. Ubwoya ngo burapfuka, sinzi ni ko bansobanuriye. Uteke utekere inyama zirye zihage irye ihage, hanyuma uzajya uyoza, uzajya uyoza rimwe mu cyumweru. Buri wa mbere nayozaga iyo mbwa, ikoga kazana kawunga, habaga hari akawunga ko kuyitekera, nkayikarangira ibiryo ariko biri aho ngaho nyine bimeze neza, ku buryo imbwa irya ibiryo byiza. Nkita ku isuku yayo mu nzu aho iryama. Imbwa nziza yumva n'Icyongereza, ifite agatapi iryamaho, gasori kazi kagasasa hanze ikaryamaho, tubasha kubana gutyo. Buri gitondo rero nkayijyana muri siporo, ikazenguruka ahantu hanini rwose, nabona irushye ikabinyereka, ifite ukuntu ibikwereka, mugakata mugasubira mu rugo. Ubwo buzima nyine nibwo nari ndimo, n'iyo mbwa nyine mbasha kubana nayo, turageraho turanamenyerana. Byabanje no kugorana hafi y'uko bose yari agiye no kunyirukana, mbwa ati ndabona imbwa itaragukunze, ariko gake gakeya nabashije kugenda mpimba imikino nayo tukajya dukina. Imbwa igera itangira kunyiyumvamo, naba nanatashye imbwa nyine bikukabona ntago bimeze neza. Ubwo tumaze guhuza neza bose, nibwo nayo ntangiye kureba rero ukuntu namubwira iby'umushahara, ko niko twe twaganiriye. Maze kubibona ashyiraho umushahara nyine 55,000 ku kwezi, imbwa mbana nayo gutyo. Amafaranga mbonye ntangira kugenda nyine nshakaho kuba. Ku icyo gihe urumva navuye kwa mukire, ariko yancumbikiye iminsi ibiri nibyo. Ariko noneho hari umunyeshuri twiganye, we yari atuye nyine hafi n'aho twiga, mbasha kuba ndi gutaha y'iyo minsi mikeya. Bose amaze gushyiraho umushahara, nahamagaye ahantu mu itsinda mama aba, bampereza amafaranga mbasha kwishyura inzu kugira ngo mpite ntangira ngure amatora y'15,000, ngura agatapi k'5,000, mpita ninjira mu nzu gutyo. Naguze n'ishuka y'4,000, mpita ninjira mu nzu gutyo. Nuko tangije, ubwo nyir'inzu yaje, nimba yari yabonye ndi gukora ndi kugenda buri munsi. Sometime hari ubwo nyine kwa bosi namaragaho iminsi nk'ibiri nkataha, Landiro dati watangiye kubona ku mafaranga, rero uzongera ibihumbi 10 ku nzu yanjye, kuko n'ubundi nari naguciye ibihumbi 20, numva nturi kubivugaho rumwe nanjye. Bigoranye cyane, mbonye nta kundi kuntu ngomba kubigenza, Landirodi ndamwihorera aranyongeza nyine inzu nyishyura ibihumbi 25. Iyi ngiye mubona aza umbwira ngo murinjiramo nta n'icyo kurya gihari mwa bantu mwe. Ubwo urumva mwinjiye nyine nta kundi, ubuse nta kintu cyo kurya gihari rwose, kwinjira bwo nta kibazo, nta muntu nangiye kukwinjira iwanjye, ariko nta kintu cyo kurya kirimo rwose. Urumva nubwo mutahamuje kurya, ariko byibuze uribwiriza. Ibyo ngibyo nabanye nabyo, ntangira kugenda nyine ngerageza kubamo muri ya mafaranga 20,000 nkabisagura. Ariko se kugura inkweto, ndi umusore urangije kwiga, nzakenera kwambara imyenda y'abasore irahenda.
ipantaro ya makeguri 10,000 nabwo ubuzi n'umuntu uzi kuvuga ubundi ipantaro ni 15 inkweto n'amafaranga 30,000 yo bakoze ikintu kigitangaza ni 28,000 yego hari ni za 18 ariko si iyo ya 18 mu gihe ufite 15,000 ugira ngo bayigo ntago bayigo 15,000 nkagura inkweto ubwo agapira ni 18,000 bitanu birakagura se ntago bishoboka no buzima butoroshye nyine kubona ibyo kurya nabyo uri kurwana nabyo ni ikintu gikomeye cyane ko rero naho Imana mbese naho Imana rwose kandi ubwo umukire we nyine abayumva ntakatagize ngati se bose aya mafaranga rwose ni ukuri ariko rwose murakoze nyine vuga ati discipline nyine nta kundi niyo nsabwa kugira ngo aho ndi mbashe kuhamara iminsi ariko umukire hano nabwo akagwa nyine yumva ari ikintu gikomeye akoze ariko ntamenye nyuma y'ubuzima ikintu gihari kumenya ngo inyama wateke imbwa wakuyeho inyama imwe gusa ni uguhita wirukanwa kumenya ngo akawunga watetse ukuraho igipande kimwe ni uguhita wirukanwa imbwa yiwe ibigomba kurya igahaga amafaranga yaguhaye kandi satanga amafaranga menshi gute kumbwa siko nafataga njyewe nibwo nari nkoze ku mafaranga 200,000 gutya ndi kuvuga ati amafaranga ndayafashe 200,000 barabimpa njya guhahira imbwa hari ukuntu yari yarwaye njya kuzana umuganga abasha kuyivura yana yigeze no kuba adahari arambwira ati reba muri kashpo ndavuga nti hasigayemo inite 25 ati noneho reka ngure umuriro nurangiza uwushyiremo umbwire inite zigiyemo ngiye kubona mbona nyoherereje umuriro w'150 nahise numirwa ubuzima ntabwo bworoshye yes reka atugushimire kuko n'ubuzima butoroshye wanyuzemo iki kiganiro ntekereza ko bari kukibona hari icyo wababwira umuntu ukunda kino kiganiro ni iki wamubwira amasegonda 30 dusoza umuntu uri gukurikirana ikiganiro rwose nyamuna hari uburyo ki urubyiruko rw'uyu munsi mwadufasha abenshi baravuga ati urubyiruko rw'ino minsi turi kugenda tunanirana ariko ntago ariko bimeze gusa ikintu navuga cyo mudufashe rwose tubashe kubona icyo dukora twarize abize turahari mudufashe rwose usurabona nzaba umugabo ejo bundi nkeneye gushaka nkabona umugore nkagira umuryango nanjye ariko nta mafaranga yabikora ntago nabigeraho reba inzu mbamo Land Road muri mwamezi abiri uyu munsi wa none nicyo kibazo cya mbere ndi no kuryama nkabura uko mbigenza mudufashe rwose wenda basi nimba ari n'umugira neza anamfasha nanyishyurira inzu basi byibuze mbashe gusinzira Yes, turagushimiye cyane wakoze ku bwitange wagize ugatanga ubuhamya bwawe n'ikino kiganiro kandi Imana ikomeze gufashe mu byo urimo mwizerwa Philippe.